forget you. Never think about me cause I never think about you too. Amatwi yawe yafungure iyi ndirimbo ikunyure. Aho uri hose unyumve neza kandi wumve yuko ibyo ndi kuvuga mbikuye ku mutima. Twapfuye ubusa ibibi nibyo ukora. Twakoreshaga nakangako turi guhinga iyo ndirimbo mutwumvishije niyo yajya akunda gucuranga. Yakundaga kuririmba ari turi guhinga. Umuhanzi se hari n'izindi nyine zirimo. Bruce Melody n'umukobwa ni umusore ukunzwe n'abahungu bo mu cyaro. Uwo muhanzi se muramuzi? Umuhanzi simuzi. Ntabwo mumuzi? Nta kuntu muzi. Nawe mwifuza kumumenya? Bishoboka namumenya kugira ngo menye noneho uwo niba ari akorera cyangwa niba ari bufatikanije. Ako karadiyo niko kazamuye uriya mukobwa rero kuko niba ariho yakundaga kumvira izo ndirimbo. Turi gukora. Watubwiye ko mwahinganye igihe cy'umwaka n'igice. Ubwo ako karadiyo buri munsi yagakoresha? Oya, si buri munsi. Igihe twashakaga kugafata turi mu gihe kitari imvura itagwa itari kugwa igihe hari izuba kandi. Ubwo se mwatangira guhinga ryari mugasoza ryari? Kuva saa moya n'igice kugera saa munani. None se yaba yakubwiye ko yize atigeze yiga? Ibyo kwiga ntacyo mbiziho. Mwamubonagamo Imana koko yakundaga kubona akundaga kuririmba ku buryo Imana yiwe yazamuka? Ku buryo rero tutabaga dufite aka karadiyo yakundaga nakumvaga ari guhinga nkumva ari kuririmba indirimbo ku buryo nigeze kumubaza ese izo ndirimbo nizo wo hanze? Akambwira ati rwose ni ibintu binza mu mutwe ati nkumva ngomba kuba nabi umuhanzi. Noneho nanjye nkamubaza nti ese ntushobora kuba umuhanzi utarize? Akambwira ati rwose byanze bikunze nzaba umuhanzi ati kandi uzabireba. Rero niba ari impano Imana yamuhaye sinzi. None se ababwira ko azaba umuhanzi ntabwo mwagiraga amatsiko yo kumubaza uburyo we mubona azazamukamo, uburyo azabinyuzamo cyangwa? Yavugaga yuko ashobora kubona umuntu wamufasha hanyuma ku buryo ngo yazaba umuhanzi kubera kuko hari igihe yari i Kigali yigeze atari atangira kuko iwanjye yabaga i Kigali aza kuva i Kigali agaruka mu cyaro. Icyo gihe i Kigali rero ndumva ariho yamenyeye ibyerekeye byo guhanga. Iriya myumbati mwatweretse mitoya ugereranyije niba mubyibuka neza yaba hashize igihe kingana iki ayihinze? Iriya myumbati twayihinze ariko irimo ibice bibiri, hari imikuru hari n'imitoya. Ubwo noneho uri kumbaza imito cyangwa imitoya? Imitoya twayihinze mu kwezi kwa kabiri. Niho mwayihinze? Murakoze kutwakira no kuduha inkuru, turabashimiye natwe. Natwe muzajye mutwibuka. Mbese murakoze. Ushaka sibyo nkeneye, uri indyarya urumunebwe urumuhemuka, ndi kubana nawe n'amahoro nabigize. Suzugura uriye nzu urikunda umwanya nagutajyeho nanjye ugahinda wicuza, nta na kimwe wicuza.